Santire yo mu Gashyushya ni santire iherereye mu mudugudu wa Kabatsi akagari ka Kigiye mu murenge wa Gacurabwenge mu karere ka Kamonyi. Abakoreramo n'abayituriye bahamya ko abana bato batujuje imyaka y'ubukure bishora mu buraya ku bwinshi ku buryo bihunga banyumuteka nari nako bisenye ngo. Bose ikibazo cy'indaya hano mu Gashyushya kiratuzengereye. Ubu nta muntu ugitunga amafaranga. Ugira udufaranga ugahura n'indaya nk'iyo y'utwana ikabira irayitwari. Ziba zihari hano muri karitsiye. Zara tuzengereje rwose indaya z'abana hano muri karitsiye. Nta muntu ugitunga umwana w'umuhungu. Indaya z'abana hano zirahari. Nyica ahubwo. Mu gitondo mudugudu abyutse azikubita abasirikare baraye bazirukankana. N'imitezi barahita abana bacu bakabamara barabangisha. Indaya z'abana hano zirahari kipe y'indaya z'abana nk'umunani. Zirahari. N'abana guhera ku myaka 18 kuzamura kugarukiriza ku 10. Harimo n'abataraye kumanura. N'abatarana yuzuza ahubwo. Zirahari. Eh barahari rwose. Abakigorera we mana nyaga nizo zihari wajya ngo yego mana we. N'urwera indaya. Indaya z'abana. Ubwo abaturage baganiraga n'umunyamakuru banyuzagamo bakamutungira gatoki kuri bamwe mu bana bakora ubwo buraya n'ubwo abo bana batemeraga ko tubavugisha ngo iyo amasaha akuze bajya gutera umukecuru witwa Mukakarimba Konsiliya bakamubuza umutekano bamusaba ko abacumbikira. Eh na mudugudu abiziho kinda zamuzengereje z'abana hano n'abakobwa abahungu naba nzi n'indaya z'abakobwa nzi. Uyu mukecuru uraga bacuruza bayaganya akamugusha indaya nkubi iwe harayo batayo indaya z'abana harayo batayo mudugudu ajya kuzibyutsa azikubita dore yamera ngiye. Imana imbabare rwose bazaza bazifate bazijyane. Mumbabare rwose ni ukuri kw'Imana. Umva rwose ndabahahira pe bakajya nanjye rwose ngasanga abana ariye ni ukuri mukora ibishoboka byose bibe ubuvugizi nk'uko mwaje bazazifata wenda nzishyire mu nzu nyinke baza bazijyane. Mukakarimba Konsiliya avuga ko impamvu acumbikira abana bato nawe ahamya ko bakuru buraya ari uko ababona bagiye kurara hanze bituma bafungurira bakarariwe. Ndazicumbikira se zingwa hejuru n'insinziririye ninaniriwe nkasanga mu gitondo nkasanga bararyamye ubwo nibaza bakabicasi njye bazatwara koko nimba ndyamye abana bakaza nkabyuka mu gitondo nkasanga cyangwa nkabyuka ngiye hanze nkasanga bari hanze ndabakingura bakaryama pe umuntu uzabiciraho ngaho si njye bazatwara. Ni ikibazo abaturage bavuga ko kibahangayikishije kuko bamwe mu bana bajya mu buraya baba bataye iwabo rimwe na rimwe basize bibyeyo abaturage bagasaba ko ubuyobozi bugira icyo bukora. Indaya z'abana zitumaze abagabo zimaze ibintu mu rugo. Ni ikibazo nacyo kiraduhangayikishije ugasanga nk'umwana w'umusore aragiye yibye nk'iwabo paka kugira ngo abone amafaranga ajya guhungira indaya ugasanga ibintu byose biranabuze kubera iki kubera uburaya. Ni ikibazo ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi buvuga ko butari bwakamenye gusa ko bugiye kugikurikirana. Bwana Nahayo Silveri ni umuyobozi w'akarere ka Kamonyi. Abaturage niba kuko bigaragara ko icyo kibazo cyaba gihari turakurikirana tubafashe kuko ntabwo byemewe ni ukuza kureba neza muri kigende uko bimeze ariko ntabwo twari dufite ayo makuru ko bihari mu buryo mu buryo bundi. Iki kibazo cy'abana bato bakuru uburaya mu isantire yo mu Gashyushya mu murenge wa Gacurabwenge mu karere ka Kamonyi ababyeyi bashinja bagenzi babo guteshuka ku nshingano yo kurera no kwita ku bana bituma bishora muri ubu burayi ariyo mpamvu inzego bireba zikwiye kubihagurukira. Savio Kwizera TV1.